Uyu munsi ndi Niboyi, ngiye kukwereka inzu iri kugurishwa ku giciro cyiza, 230,000,000. Inzu yacu iri kuri kaburimbo, ibyumba bine, toilette eshatu ndetse na rooftop nziza, parikingi irisanzuye ndetse n'akagari kuri. Reka dutemberane inzu ntagutindiye. Ni inzu nziza iri ku mafaranga meza ndetse ahantu heza cyane, Niboyi kuri kaburimbo. Turinjiye rero, tuje hano dutya, urabona ko tukinjira dutya duhita duhitira kuri uru rugi rwiza cyane ndetse na salo yisanzuye. Urabona ko ifite byose nkenerwa, salo nziza, amatara meza ndetse na salle kugira ngo mugenda mubibona. Cameraman nagenda abereka uburyo iyi nzu ikase neza. Iyi nzu bagiye bitondera ku buryo bayikata neza cyane. Iyi nzu nziza, 230,000,000, ndetse iyi nzu barayegukana. Reka tujye mu gikoni. Urabona ko ifite igikoni cyiza gifite utubati twiza, ngira ngo mugenda mubona uburyo utubati tumeze. Urabona ko bagiye bakora ibintu byiza cyane ndetse n'umuryango usohokera hanze, ngira ngo muri kugenda mubona ko ari ibintu bagiye bategura. Tuvuye hano rero muri iki gikoni, tuje noneho muri salle à manger. Ngira ngo tugenda tubereka akantu ku kandi kugira ngo babashe gusobanukirwa ubwiza bw'iyi nzu. Tukiza hano duhita duhitira mu cyumba twita icy'abashyitsi. Ni inzu ikiri nshyashya, murabona ko reba bataranakoropa kuko inzu ni nshyashya, niyo icyuzura. Ngira ngo icyumba cy'umushyitsi ngiki gifite ndetse n'utubati twiza n'umuryango mwiza cyane ndetse n'idirishya ritanga urumuri rwiza cyane. Tuvuye aha ngaha tuje muri icyo bita muri toilette y'abashyitsi. Urabona ko ifite toilette nziza cyane, shower meza, bagiye bashyiramo udushower twiza cyane. Ngira ngo muri kubona n'amakaro bagiye bayubakisha ko ari amakaro meza cyane. Twinjiye rero mu bindi byumba bitatu. Nababwiye ko inzu yacu igizwe n'ibyumba bine, toilette eshatu ndetse salon na salle à manger na rooftop yacu. Twinjiye ahangaha, ni kadasiteri nziza. Urabona ko ari kadasiteri, ni ukuvuga ngo iyi koridoro ibasha guservinga ibyumba bitatu. Icyumba cya mbere ni iki ngiki ndetse icya kabiri ni iki ngiki. Iyi ikaba toilette iservinga ibi byumba byombi. Reka tubyinjiremo turebe uburyo bimeze. Urabona ko ari icyumba nacyo cyiza cyane cyisanzuye, gifite ndetse n'amaplafond ya gypsum. Kugira ngo kugenda mubona ko ari ibintu byiza cyane. Twava hano muri iki cyumba tukajya tuhitira he? Muri iki cyumba kindi nanone. Urabona ko ari icyumba cyiza, ngira ngo mugenda mubona ko ari ibintu bagiye bategura neza cyane. Buri cyumba gifite idirishya ryacyo. Tukava aha ngaha tukaza hehe? Hano uvuga ngo dushyira aha ngaha hari umuryango usohoka hanze. Ngira ngo muri kubibona ko ari umuryango nguyu nguyu, umuryango ubasha gusohoka hanze. Twava hano rero tukajya tuza muri iyi toilette iservinga bya byumba byacu byombi. Ngira ngo mugenda mubibona, urabona ko ari toilette nziza cyane. Hanyuma iyi toilette, ni ukuvuga ngo ukiva hano muri ibi byumba, iyi toilette iservinga ibi byumba byombi. Hanyuma reka noneho tujye mu cyumba cya master bedroom. Inzu ni nziza kuri 230,000,000. Reka tubereke uburyo bimeze. Turaje rero, tuje mu cyumba cya master bedroom. Urabona ko ari icyumba cyisanzuye kibasha kwakira igitanda uko cyaba kingana kose. Murabona ko ari icyumba kinini cyisanzuye, gifite ndetse n'amaplafond meza cyane. Amatara bagiye bashyiramo ni amatara meza. Reba uburyo amatara ameze, ni amatara meza cyane ndetse n'utubati twatwo. Buri cyumba rero bagashyiramo garde-robe yacyo. Kugira ngo kugira mubona iki ni iyi ni garde-robe ya master bedroom. Hanyuma reka tujye noneho kuri douche yacu y'iki cyumba cya principal, turebe ukuntu imeze. Douche ya master bedroom, urabona ko ari douche nziza cyane. Ni za douche ndetse zibasha gufungwa, ngira ngo kugenda mubibona, ifite ndetse n'amazi ashyushye, ngira ngo kugenda mubibona. Shower nziza cyane, kuko muri kugenda mubona ko ari shower nziza cyane. Inzu yacu kuri iki giciro nta gihembo kirimo. Reka noneho tujye hejuru kuri rooftop, turaza no kwereka n'ibigize hanze. Reka dukomeze hejuru kuri rooftop yacu. Iki cyumba cya master bedroom gifite ndetse na balcon yacu, nk'uko mugenda mubibona ko ari akabalcon keza kabasha gutuma ubasha kwisanzura neza mu cyumba cyawe nta kibazo ufite. Reka noneho tuzamuke hejuru kuri rooftop yacyo, mubashe kureba uburyo bimeze. Ugisohoka muri master bedroom uhita uhura n'aka kajardin. Nubwo ari gatoya, ariko nikamara gufata kazaba ari ka kajardin kabasha kuguha amafu. Urabona ko ari ibintu. Byiza cyane. Reka noneho tuzamuke hejuru kuri rooftop. Genda banze ubanyerekere neza uburyo inzu yacu idesigninze. Ntituragera kuri rooftop, nitumara kuyigeraho nibwo mujya mwabona ubwiza bw'iyi nzu. Reka dukomeze tubereke ibyiza. Rooftop nziza nk'uko muri kugenda mubona uburyo imeze. Iyi rooftop yacu ubona ko ari rooftop nziza ibasha guservinga abantu benshi. Murabona ko ahantu iri ni ahantu hanini cyane. Ngira ngo mugenda mubona uburyo nziza, nziza ndetse kuri kaburimbo. Nshuti rero, wabashe kureba iyi video yacu, ukore subscribe, like, share, ndetse unatwandikire utubwire ngo iyi nzu uyibonye ute? Irayakwiye se cyangwa ntabwo iyakwiye? Murakoze, murakagira Imana n'amafaranga.